ufite kujya kutwereka nyereka bisi Yesu aramusubiza ati umuntu nankunda tugarutse kuri rya jambo umuntu nankunda azitondera ijambo ryanjye Yesu ashimwe bityo birimo ivuga n'ijambo haleluya nkubutse yuko Imana iba ijambo ryayo Yesu ashimwe Yesu ashimwe Yesu ashimwe icyo gitabo ufite cyitwa Bibiliya kirakomeye kuko muri ayo magambo usoma nimo harimo Imana ntuzajye gushakira Imana ku misozi ntuzajye kuyishakira mu mazi Imana iba muri iryo jambo Yesu ashimwe ngo Yesu aramusubiza ati umuntu nankunda azitondera ijambo ryanjye najya atazamukunda tuzaza hari tugumane nawe haleluya ngo na data azamukunda ngo icyo tuzakora rero tuzava mu ijuru tuze tugumane nawe urumva ibyo ni uko bidasanzwe ibyo bintu bituma Imana iva mu ijuru ikaza ikabana natwe iyo usoma iryo jambo ukaryitondera muri Matayo 20 Bibiliya ivuga ngo mugende amahanga yose mwigishe abantu bose ubutumwa bwiza mwigisha kwitondera ibyo nabageze Yesu ashimwe Yesu ashimwe haleluya haleluya kuriya hari abantu babaho bitewe n'ibyo bemera n'ibyo bizera nabo bafite ibyo bitondera urugero burya abakinnyi benshi b'umupira bajya bakinnye umupira bakine imipira kubera ko benshi baba baragiye mu bapfumu baba barabahaye kondisiyo Yesu ashimwe niyo ntashobora kurya inyama yaba inkoko yaba ikigame y'igufa urazima neza ntarya n'igufa niyo mpamvu nta mukinnyi w'umupira urya umena igufa izo ni kondisiyo bahawe n'iki n'abapfumu kuko kariyo yiheza kariyo akajya mu kibuga igenda aho aho yari mode spirituel Yesu ashimwe ariko uzari mbere kabaye gusukura mwiza amina Yesu ashimwe so nta buzima butagira kondisiyo haleluya haleluya Yesu ashimwe nyamavu iyo ugiye mu nzu y'Imana kugira ngo uhere umugisha mu nzu y'Imana hari ibibazo ugomba kwitondera amina Yesu ashimwe haleluya kandi nimara kuguha umwuka wayo uwo mwuka we yaguhaye nizakivuganirayo nawe ubwo ijambo ryawe Yesu ashimwe Yesu ashimwe hari igihe njya nkunda cyangwa se njya numviriza inabi z'abantu bamwe na bamwe bajya bakorana na sekibi na satani bashakisha ubutunzi nkumva kondisiyo babaha nkumva amabwiriza babaha ariko ukumva umuntu ageze gute arabishoboye noneho hari umwe washinze inabi aravuga ngo hari abantu bandi bagendanaga nabo bakoranaga muri iyo monde ngo baje kubabona ukuntu yubahiriza amakondisiyo bagatangara bakavuga ngo wowe igitangaza wowe byaba urakomeye ngo aka kandi ngo byaba binabishoboye Yesu ashimwe kuko abandi iyo babwiye kwica nk'umubyeyi we batinzamo ati twema ni iki umubyeyi wawe bamubwira ko ikamyo yahirimye akavuga ati sinjye gukira nta kamara mbere nkice naku ariko iyo bari kubwira ngo mwati aga yabikoze amen amen Yesu ashimwe buriya rero mu nzu y'Imana ikintu ufite kwakira no kwizera no gushyira mu ngiro kandi ibyo wizera ibyo wasoma ukizera ukabikora uzabona imbaraga zabyo haleluya haleluya Yesu ashimwe haleluya haleluya Yesu ashimwe hari principe zihindura ubuzima hari principe zituma abantu bakomera mu buzima bwabo ahubwo ikibazo abantu binjira mu rusengero ntibashobore kubahiriza ibikorerwa mu rusengero Haleluya. Amen. No no patinja ramukeje kutya. Ne mujya unjara tawe ndawitoze. Yesu ashimwe. Amen. Bije ndamukeje bishi cha. Uzagenda ndamukeje bwa ujyo ta uta. Amina. Amen. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe. Amen.
principe ni ngenzi mu buzima. Hallelujah. Ugomba kuba ushobora kubahiriza ibyahantu winjiye. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo buri muntu wese muri iryo shengero abo bizera muri iryo. Reka mugire inama nziza. Ntuzambe ngo ngiye gusengera muri Pantekote yo kundahangwa ariko ibintu byabo bigishe ndetse ibyemera. Urabona bose muri yambara ipantaro akiyambarira nini bajyanga ukabajyamo. Uri kwivugisha. Aro Yesu ashimwe. Niba ibyo bintu batabyemera wowe ukabishyiramo ukajyayo uri kujya gutorera. Niyo mpamvu buri muntu wese mu bari kumwe nabo bagomba